ka ariko ni ndaya butwi wanje turawe umugore wawe kari mwiza ku busambanye umugabo umugabo agiye ubushyuhe ni icyaha ikigutandukanya n'uwo mwashakanye Mugira inama wabivamo sabe. Satse watuze. Yeso urumva bamaze kumukubita. None no mere wanje. Mere. Mumeze neza urumva. Eh twaje twabasuye. Umva nyene grafe. Eh mere wanje. Eh ni wa musabe ubufasha bwo kuba bamujyana kwa muganga. Yego. Ambulance mere abwa cyano hano kuri Rwampara ari bitaro na ambulance yari umutware. None mere wanje agiye kumureba ku maso. Urumva umurwayi nawe yatsiki mera kabase umurwayi bigenze gute ngo nta nubwo bamubwiye ngo ahanave aguye urumva ngarwaye ngo umutima yego ngarwaye ngo umutima ngo ushaka kuba ngo ari hard pressure ngo azamure yego none mere amwakira ubufasha bwo kujya kwa muganga yego yangira gutyo urumva wamukomye rero yaramuhemukiye wamukomye yaramuhemukiye yaramuhemukiye vre nuko nguko byaje kuba byagenda kameza mugenzi wanjye n'ombe nimo natumye akumva yata nafa aho gose ko no kumwice da simbuka urumva atari umugabo ari kumwice none se uriya mu mama ni mama wawe urawe wambaye imyenda itukura w'umuyisilamu yes urawe mama yes mwawe se ko mu bintu yavuze ko ibyabaye byose ngo ibyo kuva muri kino gipango bitari birimo avuga ko yaturutse ari kwitambukira bisanzwe agahita tsikira wowe ukaba uri kutwemeza ko bamukwisa igipfunsi ubwo ngubwo nihe mpamvu mama yabara hindurira amakuru yes kuko njyewe nari ndyamye numva amakuru bamwereje kuri telefone bambwiye ati mere ntawe bagusanzeho kuri YouTube uriho ku makuru banagukameye ndamera arikanga agwazi n'umuntu wamukameye uwafashe video ninde niyo namenye ariko mere kamera yarayifite barayimwohereje urebye hano hano n'ahantu hatuje cyane ku buryo n'aka kanya bibaye ngombwa ko urwana n'umuntu hano ntabwo byahita ntabwo abantu bahita bashungera ngo bigire naho tubona n'umuntu ufata video sibyo ahubwo nyenda cyare kwibaza impamvu nyine iriya video inkomoko yawe uryo yaje akahita bayifata hari n'amakuru avuga ko ngo umugabo ngo waje ngo yambaye ngo agapfukamunwa ngo niwe wafashe video ngo ni nawe wanamukubise niyo nabyumvaga kuri radio nako kuri telefone mu rekodi numva ari wamukubise na mera ari mu matangazo yuko yarahari mera amwakira ubufasha bwo kumujyana hano kuri bino bitaro bya hano urumva yes tugiye kumva twumva mu kanya gatoya ngo umugabo bamujyanye ngo i Burayi ngo niwe ajye kwivuriza i Burayi yes bamujyanye i Burayi umva mwongeraze mubwire amakuru ni gutya ameze kuko amakuru aba ufite nayo ngayo gusa nacyo arambuyeho meza namere kuko arabizi ko ndi umwana we yabana yengerejeho twaba twicaranye akabana akagira ubwoba agatanga amakuru meza urebye nibyo ngibyo watubwira ndakeka n'ubundi ayo arari no kuri telefone nabyumviye mere arari cyane aka kantu ko kumukubita wamubeshye kuko nta muntu n'umwe yigeze uvuga ngo yarakubiswe hari ahantu yavuze ngo wagiye kubona ubona ikintu kiri mu kirere umva si ukuntu byagenze umugabo w'agapfukamunwa yamukocoye ngo ingombe undi urumva yahise ahunga kuki mutagiye gutabara ubundi mwumvisha abantu bari kurwanirira imbere mu gipangu urumva grand frère ni ku gafone numvaga amakuru ariko mere wanjye ni umuntu sana w'umudugudu ntagajya abesha ariko ikintu amakuru yandi mere wanjye afite meza nuko ebana yagufasha kuguha amakuru yandi yasuzuma none se ni igiki wabonye nyine mu kirere oya nta kintu nagize mbona mu kirere yanutse ahangaha agwira akaguru urumva garafurere akaguru yari afite ubwoba arimo guhunga mama bamwita ngo iki hano muri karitsiye mukakarisa rukiye mukakarisa rugira
Lucia. Lucia, hoya, hari zina numbe shami, tangu ni mbali hajat. Hajat, yes. Hajat, yes. Wa undi waruri mumashusho, njine ujagarasi. Yes. Harimo aratawara. Yes, ni watawazaka. So, leka mshimi rero wakozi? Sana. Ako na njewuri ya, na mere, akwe kubafasha. Mura wangu weweza, na nje na rewe, mbafitie ho, na anu mugambe mwimu dufitie. Mary, ngagombye ko byara kubabaje kubona umuntu gutse cyane Isabelle umuntu no mushe no mustari ni umustari mura na abantu bose bafite namakuru nuko ari abantu sonde Sabaro sangu muze ngewe namwumvisha ngo ni umustari ngo ni umustari umva se ngumwe andi makuru numvishanga Mugira inama wabivamo Sabe. Shatse watuze. Sabe nimba yaravuye kugira ikintu yigenza. Nibyo. Ari hari hano haruguru gatoya. Yego. Ntabwo namubeshyira hari. Aravuze ati kugira ngo umugabo bigaragare ko ari umugabo nyamugabo. Nuko byibura nyuma y'amasaha 3. Agomba kurasa. Yego. Agomba kugira gute? Kurasa. Kurasa. None Sabe ajya mu kazi akamara y'amasaha wenda nk'icumi. None se sha ayo masaha nimba umugore waba ari mu kazi. Sababa bari gukora ikiganiro. Buretse ndindira mbaze nkubwire. Nimba Sababa ari mu kazi. Turikumvikana? Yego. N'umugore wari mu kazi. Saba azarindira amasaha ayo masaha 10 kugira ngo abonane n'umugore we. Uyu mugore binavuze numvise biri bifite logique. Bifite logique kabisa. Afite ubutumwa bukomeye cyane. Ariko kubarimo barabireba ako ndabona urabona hano twageze na hantu hano ni handi yaguye noneho urabona yego aba cameraman mumeze neza dore noneho aho yararyamye dore ni hano ehe urumva ari maragira atye ahaguruka ati eh yaracuramye yaracuramye karaho witubekera atabasore yaracuramye ratatwibwira uko yaracuramye ratwakanyibwira uko oya mbikoze nabi yarameze gute yaracuramye yaracuramye eh ah baba kandi yambaye ipanisa karandashaka yarambaye gutyo yambaye ipanisa nkiyi yambaye na rinete ariko rero Sabe nawe banza yagiye mu bapfumu none se iyi migozi iri mirambo ha bimeze ngo yarameze gute ariko nawe byamfata none wowe yarameze gutya ehe yarameze gutya ngo none oya nabo ari uko yarameze gutya yarameze gute mwe eh karabo rwose nawe uri kutwicira oya zana nagufashe ngo yaracuramye eh wowe uko yarameze ngo yaracu none se yaracuramye gute ubundi yareba gara hepfo kuriya kame nkafate gafate noneho igihe kibazo mfite uyu mutipe ariko nubwo uyu mama mushyigikiye ashobora kuba yariye nkwe yakana nusi yararyamye hano acuramye gutya eh ya sha ndabyibu yala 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 ndabyibutse dore yarameze gutya eh areba ruguru nisubwo arameze gutya neza fokas neza se ya wese eh gutya se yarameze gutya ah empaye epu naye naringiye eh ahantu ni habi koko yarameze gutya ngo eh ngo abasore baraje ngo ngwino ndebe bakamubaza ngo nose ngo umuntu n'umugabo wawe ngo nwi nwi ngo sha ariko sha ngwino nde hano ariko ruhari ariko hano hantu ni habi eh ntago ruhari eh kuri byahabere barabikubwiye simcyumva na mwebwe se muri kubivuga eh ndi kubyumva na mwebwe nawe byahabereye ntago murari impari ndi kubyumva na mwebwe nange ndi kubireba uko byari hariya hari umumama ushyigikiye Sabe uwo muntu ntabwo abibonye wowe siri muri jasi none icyo nkubwira mama wacu twavuze ko tuzajya kumusanga kuko numvise uyu muntu nari mbonye ajya gusana Sabe nari mvuze se Sabe agarutse gute komera cyane mwana wa mugatuye ba noneho sasa aha tuya abantu baba se mpaze nzinyire igipango eh uzinyire igipango nyire igipango ngo amwita Claude bamwita Claude yego none se bare abantu bavuga ngo ndi imbere hari n'umatafa ngo ni hare hare ni hare hare nyine ndetse uhagaze imbere kugira ngo ugere hano bisaba urwego ngewe narahageze ndahaze kugira ngo ugere aha ngaha uciye kuri uru ruhande hasaba urwego ahubwo aho hirya niho ntazi ahubwo se ndi kwibaza kugira ngo ubwo nuko ngo kugira ngo asimbuke hano byamusabye kurira urwego kuyangaza gusimbuka kugira ngo agere aha aturutse hariya byamusaba urwego ntago yahurira nta rwego
none ikindi kibazo ndi kwibaza ko mbona igipangu ni kirekire guturuka hepfo kuzamuka kuki yahisemo kuza gusimukira hano muri inguni nasimukira handi kandi mbona handi hariho ahantu hagiye hari hagufi hagufi nyine bitekerezeho yaje gusimbukira ahangaha asize protayi hano agasiga protayi hari yahirya akaza gusimbukira aha yahasimbukiye ati ariko se umuvuna mu itari ndasimbuka ipango gute yajya muri hoteli hano hantu ko mbona ari mu manegeka ariko mu byuko hari umuntu wamubonye runaka abona ari gusimbuka koko nahubwo nyanange nibyo nibaza hari umuntu wamubonye abona ari gusimbuka hari namavuga ngo ntabwo yasimutse ari kwizamanukira araza ayita tsikira hanyuma se baza kuvuga yuko avuye muri iki gipangu gute yari imanukira abivuga sirimo avuye muri iki nyubaha nuko uvuga ngo umumama ntago amakuru yazi nawe yarabyumvise ntago nyazi nyabunyawe yakura kuri nuvuga ngo mu makuru umva umubyeyi mu makuru dufite nuko umuntu yaje gusimbukira igipangu barimo arivuriza muri Belgique yasimbutse hano none se ubwo yasimbutse hano kubera atarasanzwe yasimbuka ibintu biremereye amagufwa arakomana none ubu ngubu ngagiye kujya agendera ku mbago ubu bamwandikiye imbago za buri munsi ariko koko noneho umva mubyeyi umva mubyeyi noneho uwo muntu bavuga wasimbutse reka uyu ntaga muzi reka tumukubwire ntanubwo muzi afite etage hano hano ku gisozi etage igeretse umukire niyo mpamvu ari muri none yibaza umuntu wasize umugore n'abana akajya gusambana noneho reba ahantu yaje gusambana asize etage afite imodoka zirenga afite amabeni mu mihanda afite umugore mwiza ukomeye cyane none reba ahantu yaje gusambana none ibyo wowe wabishyigikira ibyo muvuga ni ibiki ko icyaha yaragikoze koko niba yaragikoze si narakimuhamya koko ntamubonye ariko nkubwire ngo ubusambanyi umuntu ko njya mbona abantu basambanira hano ku muhanda nuko badafite aho baba neza ujye ubabone igitsina cyane nkatambuka nkabona abantu igitsina kiri mu kindi buretse we ujye ubabona igitsina kiri mu kindi cyangwa abiherereye ugasanga abantu bareshye ni ukuvuga ko baba badafite ingo ariko igitsina urakizi wowe ngisi yari ifite amaguru atatu none isigaranye ukuguru kumwe uzi ikintu gitanya abantu kikanabahuza ibintu byose yabigukorera bibi ukihangana ariko kumufata agutangira igitsina cyangwa nawe umutangira igitsina iryo si ikosa rishobora kubatandukanya mudafite kwihangana none uwo muntu wari waje gutanga igitsina w'umukobwa asize umugabo we urumva we ari umugore si uwo mukobwa nawe afite umugabo bose bafite abagabo n'abanyabyaha nyine n'abanyabyaha nuko bimeze ariko rero ntabwo njye simpamya ko uyu mugabo yasimbuka ahangaha yarahasimbutse kandi arimo arivuriza muri Belgique ubwo yatsikiye muhonda nko muri utu tuborodire yimanukira nyine uko nguko sinzi aho yavuga none ntabwo ashobora kuhasimbuka se yahasimbuka aho hantu hareshya gutya ako kara hano ndi kubona umuntu ungende kubona atari hanini cyane oya hano urumva njye mu makuru nari mfite nyiri iki gipangu we yamenye ibintu birimo birabera mu hano none bari bamaze igihe bamuha amakuru urumva umubyeyi bamuhaga amakuru noneho we ahita aza yiruka kuko umuntu wari waramuhaye amakuru ni umugore wa Sabe nyiri gusambana muhano waje gusambana muhano umugore we yarabimenye abwira abantu ati harimo na nyiri igipangu ati muzancungira umugabo wanjye naza aho hantu mumundebere munamukamere hari hari amakamera hano none amenye ko hariya hari amakamera hano hepfo aza gusimbuka ngaha hari n'abantu babyiteranyije ngo yari yabonye ko hari abantu no hari hari amakamera amutegereje hariya none hahita asimbuka igipangu kuko ariko ubwo mumenye ibanga ariko ubwo abantu bazi kwihangana uyu muntu avuga ibintu uko biri kuko umugore wa Sabe yari yaramenye amakuru none ha komisiyo nyiri igipangu aha na komisiyo umuntu witwa Karara uretse ariko gatoya aha na komisiyo n'abandi bantu nyine bari aho bari hano hafi urumva ni ukuvuga ngo hari n'andi mashusho mwebwe mutazi usibye ibyo gusimbuka hano hari n'amashusho yari ahari kuko nyiri iki gipangu yari yesitayemo mu nzu kamera mu gipangu mu nzu baryamamo ni ukuvuga ngo n'amashusho y'ibyo bakoraga byose arahari afite amashusho akaba afite za kamera numva ngo bya kamera birahari simbizi ntabyo nzi ntabwo mbizi mbona ibipangu ubwo izo za kamera bashyizemo zaramufashe ngo zanamufashe asimbuka ahangaha ureze nakaretse n'ubundi bintu by'ubusambanyi bisanzwe bihabera kandi aho bitaba ni hehe aho usambanyi se butaba ni hehe mu bihe bya nyuma tugezemo no ku mihanda na hehe hose bari kubikora
neza ku muhanda nawe nugende ugahura n'undi ari kubikora nawe uzafata undi mu oya mu izina rya Yesu kwa jina Yesu je ntago nabikora ali ha umenye neza yuko ibyo biri mu bihe byanyuma birimo kandi mubona yuko bigenda bigaragara ntago bigaragara yitaye urugo rwawe ugatabana bawe ukegukira urundi rugo ese mubye ukasimbuka iki gipango ukavunika kambaze nkubaza kakabazo inama urimo uratanga n'iziza ariko waje kuri kamera ufite umugabo Namufi umugabo we nabona urimo urasirikira ku makamera ko ugiye gusirikira ahantu henshi ubwo ntibiri bubikibazo ntabwo ngo bitaza kubikibazo nta kibazo okay eh ni byiza cyane twe inama za utanze turazishimiye abantu basambana urababwiye uti barekeraho ba ariko uriya mubiye ari umubiye uri hane yatubwiye ati ubusambanye umugabo agira ubushyuhe ni icyaha ikigutandukanya n'uwo mwashakanye kandi iyo mushakanye mugirana amasezerano y'uburyo muzabana muzabana mu bibi no mu byiza ariko ntazaguca inyuma nawe ntuzamucinye akakanya akakanya uri umubyeyi wenda ukaba uri umubyeyi uri umubyeyi wa Sabe ukabona umuhungu wawe waramushyingiye yakoze ibiki akora ubukwe ukabona ari gusimbuka ibipangu uramuca yagiye guca inyuma umuca mu muryango umugore we Uramuhana koko ko muca mu muryango guca umwana wawe ntago biba byoroshye. Wagira ngo guca umwana wawe wabyaye ngo umuciye mu muryango biba byoroshye. Uramubwira uti mwana ibi bintu bireke. Ukabwira n'umukazana wawe uti mwenda niba bitageze mu banyamakuru dore ko abanyamakuru babaye benshi bagenda babikamera babikamera. Ukavuga uti ni ibi bintu ni mu bireke mu icyaha kibi. Ni icyaha kidasanzwe imbere ya muryango wanyu mufite. Ni icyaha kibi cyane ariko nkubwire ni icyaha gishobora kugutandukanya n'uwo mwashakanye kuko ngo Sabe Sabe yisumuca mu muryango direct akakanya nk'umubyeyi ni icyaha gishobora kumuca mu muryango agatandukana n'uwo bashakanye n'urubye ariko ntabwo yatandukana n'urubyaro umwana w'umuntu abakomeye nubwo wamubwira ngo iki cyaha aragikoze atandukana n'umugore wa umugore wa ariko n'umugore abagore gabo nubwo wabikoze ariko tuzakomeza tubane nta kibazo ibindi bizaza urakoze mama wacu urabona hano dore n'abagenzi bacu niba badufashe ngo kumutwara hano abariya babonye bariya nibo baje kumufata ba twe ntabwo tubikora umubyeyi twe turiyubaha reka nkubwire niba wiyubaha ntumbwire ngo mugenzi wawe ariyubaha ntumbwire ngo uyu nguyu ariyubaha ntumbwire ngo uyu nguyu ariyubaha niba wiyubaha ku giti cyawe ukaba wiyiza ariko burya mu nda ni kure buri wese aba afite umutima we ntuzambwire ngo niba wiyubaha ngo bivugutse yuko abantu bose biyubaha ntabwo bose biyubaha twagiye none hano hantu habonye gute rero hano hantu tuzamura kamiko uyu mutipe yarahuritse gusimbuka ahantu nk'aha ngaha akaza kugira gutya kikubita hasi hari ukuntu waza ukanatwerekana forumire hari ukuntu ugomba kwerekana forumire oya ni ikibazo ahubwo se yari yunamirije hano ariko umuvuna mweto rero uyu muntu ubanza afite n'abadayimoni none se ariko rero njyewe barambwiye hari amakuru numvise ko ngo iyo abapfumu baragurira abasitari bapfuye abasitari bamwe na bamwe bakoresha imbaraga mbi ngo bahura n'ibibazo imuvuna mweto nawe umupfumu we yarapfuye ngo kamerama zuminga hano hejuru ureba hano ingegera yaje guhana tu reba afite ama etaje afite amamodoka afite umugore mwiza ingegera ikaza gusimbuka ahantu yevaba wiyu reka mbanze ndirimba aka karirimbo ni n'akaririmbyi ho gatoya munca mu ijambo isi yari ifite amaguru atatu none isigaranye ukuguru kumwe kandi nako kugiye kuvunika yewe reba ahantu umuntu yaje kugwana ubu ngo agiye kwivuza Belgique ayo mafaranga se ujya kwivuza nta muntu umuntu oya kandi ari hari yarinze ajya kwivuza muri Belgique umugore we ntabwo yari afite igitsina cyiza karabiye nawe byakubaho nawe byakubaho ariko byambaho reka nkubwire umuntu yajyaga ajya kutwereka ngo hariya ngo i Roma mu Butaliyani atwereka ngo murabona ngo reka mbasuzi ngo reka mbasuzi kandi mba ikaze ngo reka mbereke ngahantu ngo ngiye kujya gusura ngo hano ngo murabona ngo ndi i Roma mu Butaliyani
akerekana ari Roma mu Butaliyani umuntu yatwerekaga ibintu bijyanye n'agakiza ariko ni indaya butwi wanje turawe umugore wawe kari mwiza ko twamubonye wazaga kugwa hano ugwa ibicyoka icyo nyingufuriwe nakubwira ngo ibi nawe byakwa kuko nawe uri umugabo urumva nago wajya kujajinga mugenzi wawe ngo byagenza gutya na gutya oya reka mbanze nkubwire ikintu bita uburaya tugomba kucyamagana kigacika nigeze guca mu gatsata hariya mu minsi yashize mu myaka ishize nsanga abantu bari ku ipota ari nijoro umukobwa n'umuhungu bose baregene bari muri ibi kara reka dufate dukotembere kameramani mugire mu kirekano nkubwira wese muri Jesus we reka mbaze ubwire wanywe inzoka nge nago njya kuri muranyirukansa bite byawe nkubwira ngo giye cyo nkubwira none ikintu cy'uburaya gicike yego icy'uburaya gicike nta buraya dushyigikiye twebwe urajya guca umugore wawe inyuma wanjye turawe urabona ukuntu umugore wawe asa neza waramukoye mujya gukora Maria nahageze simubashye urumva yego yes ntabwo tugushyiramo abantu bano ariko batinya kamera oya nibyo ni ukuvuga ngo muri rusange yego umuntu witwa Sabe akwiye kwiga isomo ryo kwiyubaha yego ikindi akubaha umugore bashakanye yego kubera ko bituma urugo rubasha kumera neza yego ikindi cya kabiri yego nimba abantu baravunikanye bashakisha ubuzima bakiri hasi bamara kugafata umwe muri bakigumura akajya gusambana ntago ari ingeso nziza twese hamwe dushyire hamwe turwanye ubusambanyi twese hamwe dufatanyije duce ubusambanyi bucike kandi burundu buranduke n'imizi yayo yose kandi tuyitwike hanyuma se reka nkubaze ikibazo kubera iki iriya video umuntu wa mbere wayisohoye ari Clara buriya ni ukubera iki ntabwo mbizi uzajye kwibaza Clara urambaza impamvu ejo ngewe mbana nawe ngende umugabo ngese mvambaze nkubwire mvambaze nkubwire wa munyamakuru Karara si murongora nge ntago ndarahejuru ye ese Karara yakwemera wowe yakwemera noneho nange nkubwire mfite umugore wanjye w'isezerano ibyo kuvuga ngo ntago yanyemera nange ntago namwemera ariko ndamukunda uramukunda kuko ni umukobwa mwiza ibyo rero byo kuvuga ngo ntiyanyemera urashingira he ngiye ko n'umuzungu kazi na murongora urimo namvugisha ibintu bitari byiza kandi hano hari abana bavuye ku ishuri bite witwa Georgetta niko kara none reka nkubwira sibyo ya kintu cyaka muri kano kandi agira ngo nk'umuntu mukuru umuntu wiyubashye ufata umwanya usaba imbabazi Sabe kubw'amagambo wavuze atari meza ejo bundi ku Rugendo TV kuko wabuze amagambo atari meza uvuga ngo Sabe ngo nangiye kukwakira usaba imbabazi ubwo biragaragara ko musigaye muri indaya namwe gute kandi kubera ubusitari muba mufite mugenda musamba nanone oya ibyo naho bihure no kwa ibyo rero ngo sembabaze umuntu wavuze ngo waza ngo ushinyagurira umuntu yahuye n'ikibazo waramushinyaguriye mushinyagura se gushinyagura gye wabonye na mushinyagure ngiye waramushinyaguriye wowe noneho nta mbabazi musabye nabanze cyo kuzisaba umugore we urambaza iki wowe kutaranashaka ngo umenye icyo bita gucana inyuma ububabare bifite uko atare baciye inyuma ni gute ujya kuza ukajya ngo ni ne ngo nzako tuzakwakira vugizi umuvugizi we wo kuvuganira abantu birinze ikindi tukavuga tugatesha indaya zose zigenda zibunza zibunza iki zibunza iriya mitsi yazinaniye karaoke imana rwose ntago ajya ava ku izima gusa nyine ni uko ngiye birabivuga ku izima urumva rebo nabonye wakoze njye ku giti cyanjye ntabwo nabyakiriye neza nta n'umuntu navuga ko yabyakiriye neza kubona umuntu uri muri aze ukishimira ko mugenzi wawe yawe nishimiye wivugira inkuru njye narakugejeje hano kugira ngo ubone ahantu yavuye ibyo byo bibi bireke ababyiye ariko uramba tuye ikindi nakuze neza murangira tsirinda kuyabye yaguye numara kuwabona uvuga uti Sabe yari yaranyimye ikiganiro sha yari yaranyimye ikiganiro ku Isimbi TV none avunikiye hano uyu munsi namwanditse mu ntuza mu ikaye y'abafite ubumuga tugiye kujya tumufasha tumuha imbago kandi kubera ko ari umusitari tuza tumuha imbago nshyashya nabonye n'ahantu bavuga ngo ndi umugome ni uwishe abantu ngese hari abantu nishe ariko kare ibintu uri kuvuga nyine ngiye ntabwo mba numva ari ibintu bakagombye kubwira abantu kuvuga nyine nk'umuntu wiyubashe kabisa nonese niyubaha ibi mvuga biriyubashye wowe ufite umugore sibyo ufite umugore nta bintu biba byakubaho anytime
inde urambaza kamaze ikibazo kimwe urambaza iki ugasanga umugore ari kugucinya mu wabigenzo nahita mwirukana nahita mwirukana wahita mwirukana nicyo cyonyine wakora cyane ari we wafatiwe muri ikesi wabyitwara mute ngewe ya mugore yabivumbuye nahita mubwira nyemera niba utambabara dutandukane kugira ngo atazajya urabinyurira reka ndabona amasaha n'ubundi ari kugenda nari numvise umuntu avugira hano hejuru y'igipangu ningize ngo nisabye wagarutsemo ningize ngo yakize agarukamo hano aza kwakora iki se kongera gusambana nayo n'agasamba sambana buri gihe ngo ni indaya butwi uzi ko ngo abagore benshi ngakoresha hariya kuri rati cana abenshi ngaryamana nabo ahubwo n'abagabo mufite mwari mufite abagore bajyaga ku Isimbi TV mumenye icyabaye ku bagore banyu mujye kwipimisha kuko numvise amakuru ko umusumari ushobora kuba hano kona ufite soza we 0788575487 kandi ubwo nabarabuye mubure kujya kwipimisha nanze kuvuga hari mubure kujya kwipimisha ari kintu yaravuze ngo afite ngo afite umuhungu yarabapfunyikiye yagiye aboroze yaraboroje nyine mugende mu mworore mwororoke kara reka ngushimire nari naje hano twari twaje hano kugira ngo turebe reka ngushimire twari twaje hano kugira ngo turebe ukuntu byagenze turebe aho bita Sabe yasimbutse mwabonye ko ari igipangu kirekire kibereka nkabonye ko ari igipangu kirekire kabisa yasimbutse urebye ariko nanone tukaba tukiri kwibaza impamvu ahantu nyine igipangu urabona ni kirekire ahubwo impamvu yahisemo gusimbuka ku ruhande rwa hariya haruguru ku ruhande rwa rarwo kuko nureba kuva hepfo kugera ruguru ariko hari akandi kantu tuteretse abantu hari imodoka bivugwa ko yakize ngo bahise bajya kumwegamishaho Sabe n'umutamuyihorere utajyaho bakakuvunira umuheto nawe mwamenyere gutara amakuru urumva irimo hariya mo imbere nayibonye ni imodoka nabonye ngo ya benzi ngo ukuntu byagenze niba ugiye kuyikamera ubungubu dore ngiyi hano ngwino nyikwereke dore ngiri yampaye iriya yunamye hari turi kuyibona se nka yanyu ni imodoka ngo iriya ngiyi ariko iriya modoka umva wa mureze iriya modoka ngo ni iya Sabe ngo yigeze kuzana barayimutesha oya yego iriya modoka ntabwo ikora iriya modoka ntabwo ikora nyine ni iya Sabe hafi mwegamishe umva yego ngo ni imodoka ya Sabe yigeze kuzana ngo barayimutesha nyiri igipangu yego ngo arirukanka nabwo arayisiga ahubwo muyibereka iriya ni imodoka ya Sabe mwayibonye iyo bamutesheje iriya modoka niyo ngo Sabe urabona ko basanze yaguye hariya nyuma mu kugwa hariya baramufata baragenda bamwegamisha kuri iriya modoka mu gihe bari bataramujyana kwa muganga igihe yarategereje neza igihe yarategereje ko bamujyana kwa muganga mugira inama wabivamo Sabe shatse watuze Sabe nimba yaravuye kugira ukuntu yigenza nibyo ari hano haruguru gatoya yego ntabwo namubeshyira hari aravuze ati kugira ngo umugabo bigaragare ko ari umugabo nyamugabo nuko byibura nyuma y'amasaha atatu agomba kurasa yego agomba kugira gute kurasa none Sabe ajya mu kazi akamara y'amasaha wenda nk'icumi none se sha ayo masaha nimba umugore waba ari mu kazi Sabe bari gukora ikiganiro buretse rindira mbaze nkubwire nimba Sabe bari mu kazi turikumvikana yego n'umugore wari mu kazi Sabe azarindira amasaha ayo masaha icumi kugira ngo abonane n'umugore we uyu mugore binavuze numvise biri bifite logique bifite logique kabisa afite ubutumwa bukomeye cyane ariko kubarimo barabireba ariko ndabona urabona hano twageze ni ahantu hano ni ahandi yaguye noneho urabona yego abakameramani mumeze neza dore noneho aho yari aryamye dore ni hano urumva arimo aragira atya ahaguruka ati yaracuramye karaho witubekera atabasore yaratatwibwira uko yaracuramye yaratwakanyibwira uko oya mbikoze nabi yarameze gute yaracuramye kara ndashaka yarambaye gutyo yarambaye ipanisa nk'iyi yambaye na rinete ariko rero Sabe nawe banza yagiye mu bapfumu none se iyi migozi iyi mirambo habimeze yarameze gute ariko nawe byamfata noneho wowe yarameze gutya yarameze gutya ngo oya ntabwo ari uko yarameze gutya yarameze gutya karabo rwose nawe uri kutwicira
Oya zana nagufashe ngo yaracurabye. Eh ya oya uko yarameze ngo yaracu nese yaracuramye gute ubundi. Yarebaga ara hepfo kuriya. Kame nkafate. Eh gafate. Noneho igihe kibazo mfite uyu mutipe ariko nubwo uyu mama mushyigikiye ashobora ko yari yanyweye akana. Oya. Nese yararyamye hano acuramye gutya. Eh? Ya we ya shanda byubiyala. Yala yala ndabyibutse. Dore yarameze gutya. Eh areba ruguru. Nisubwo arameze gutya. Neza focus neza. Se ya. Wese. Eh gutya se. Yarameze gutya. Ah empaye. Epu naye naringiye. Eh ahantu ni habi koko. Yarameze gutya ngo ngo eh ngo abasore baraje ngo ngwino ndebe bakamubaza ngo nose ngo umuntu n'umugabo wawe ngo nwi ngo nwi ngo sha ariko sha ngwino nde hano haruhari ariko hano hantu ni habi eh ntago haruhari mese kuri byahabere barabikubwiye simcyumva namwebwe se muri kubivuga eh ndi kubyumva namwebwe nawe byahabere ntago murari impari ndi kubyumva namwebwe nange ndi kubireba uko byari hariya hari umumama ushyigikiye Sabe uwo muntu ntago abibonye wowe siri muri jasi none icyo nkubwira mama wacu twavuze ko tuzajya kumusanga kuko numvise uyu muntu nari mbonye ajya gusana Sabe nari mbuze se Sabe agarutse gute komera cyane mwana wawe asambwa tuye ba noneho sasa aha tuye abantu baba basimpaze nzinyira igipango nzinyira igipango nyira igipango ngo amwita Claude amwita Claude none se bare abantu ni hare hare nyine ndetse uhagaze imbere kugira ngo ugere hano bisaba urwego ngewe narahageze ndahaze kugira ngo ugere aha ngaha uciye kuri uru ruhande hasaba urwego ahubwo aho hirya niho ntazi ndi kwibaza kugira ngo ubwo nuko ngo kugira ngo asimbuke hano byamusabye kurira urwego kuyangaza gusimbuka kugira ngo agere aha aturutse hariya byamusaba urwego ntago yahurira nta rwego none ikintu kibazo ndi kwibaza ko mbona igipangu ni kirekire guturuka hepfo kuzamuka kuki yahisemo kuza gusimukira hano muri inguni nasimukira ahandi kandi mbona ahandi hariho ahantu hagiye hari hagufi hagufi nyine bitekerezeho yaje gusimbukira aha ngaha asize porotayi hano agasiga porotayi hariya hirya akaza gusimbukira aha yahasimbukiye ariko se umuvuna muhita arinda asimbuka ibipangu gute yajya muri hoteli hano hantu ko mbona ari mu manegeka ariko mu by'ukuri hari umuntu wamubonye runaka abona ari gusimbuka koko ahubwo nyanange nibyo nibaza hari umuntu wamubonye abona ari gusimbuka hari n'abavuga ngo ntabwo yasimutse ari kwizamanukira araza ahita atsikira hanyuma se baza kuvuga yuko avuye muri iki gipangu gute yari imanukira abivuga avuye muri iki nyubaha ni ukuvuga ngo umumama ntago amakuru ayazi nawe yarabyumvise ntago nyazi nyabunyaho yakura ni ukuvuga ngo mu makuru umva umubyeyi mu makuru dufite nuko umuntu yaje gusimbukira igipangu barimo arivuriza muri Belgique yasimbutse hano none se ubwo yasimbutse hano kubera atarasanzwe yasimbuka ibintu biremereye amagufwa arakomana none ubu ngubu ngagiye kujya agendera ku mbago ubu bamwandikiye imbago za buri munsi koko noneho noneho umva mubyeyi noneho uwo muntu bavuga wasimbutse reka uyu ntaga muzi reka tumukubwire ntanubwo muzi afite etage hano ku gisozi etage igeretse umukira niyo mpamvu ari muri noneho ibaza umuntu wasize umugore n'abana akajya gusambana noneho reba ahantu yaje gusambana asize etage afite imodoka zirenga afite amabeni mu mihanda afite umugore mwiza ukomeye cyane noneho reba ahantu yaje gusambana none ibyo wowe wabishyigikira ibyo muvuga ni ibiki ko icyaha yaragikoze koko niba yaragikoze sinarakimuhamya koko ntamubonye ariko nkubwire ngo ubusambanye umuntu ko njye mbona abantu basambanira hano ku muhanda nuko badafite aho baba neza ujye ubabone igitsina cyane cyane nkatambuka nkabona igitsina kiri mu kindi buretse we ujye ubabona igitsina kiri mu kindi cyangwa urabeshye ugasanga abantu bareshya ni ukuvuga ko baba badafite ingo ariko igitsina urakizi wowe ngisi yari ifite amaguru atatu none isigaranye ukuguru kumwe uzi ikintu gitanya abantu kikanabahuza ibintu byose yabigukorera bibi ukihangana ariko kumufata agutangira igitsina cyangwa nawe umutangira igitsina iryo si ikosa rishobora kubatandukanya mudafite kwihangana none uwo muntu wari waje gutanga igitsina w'umukobwa asize umugabo we urumva we ari umugore se uwo mukobwa nawe afite umugabo bose bafite abagabo n'abanyabyaha nyine n'abanyabyaha nuko bimeze ariko rero ntabwo njye simpamya ko uyu mugabo yasimbuka ahangaha yarahasimbutse kandi arimo arivuriza muri Belgique
ubwo yatsikiye muhonda nko muri tutu borodire yimanukira nyine ko nguko sinzi aho yavuga none ntabwo ashobora kwasimbuka se yasimbuka ahantu hareshya gutya ako kara hano ndi kubona umuntu ngende kubona atari hanini cyane oya hano urumva urumva njye mu makuru nari mfite nyiri iki gipangu we yamenye ibintu birimo birabera muhana none bari bamaze igihe bamuha makuru urumva umubyeyi bamuhaga makuru noneho we ahita azayiruka kuko umuntu wari waramuhaye amakuru numugore wa Sabe nyiri gusambana muhana waje gusambana muhana umugore we yarabimenye abwira abantu ati harimo na nyiri gipangu ati muzancungira umugabo wanje nazaho hantu mumundebere munamukamere hari hari amakamera hano none amenye ko hari ya hari amakamera hano hepfo aza gusimbuka anga hari nabantu babyiteranyije ngo yari yabonye ko hari abantu no hari hari amakamera mutegereje hariye none hahita simbuka igipangu kuko ariko ubwo mumenye ibanga menye ibanga ariko ubwo abantu bazi kwihangana ni we umuntu avuga ibintu uko biri kuko umugore wa Sabe yari yaramenye amakuru none ha komisiyo nyiri igipangu aha na komisiyo umuntu witwa Karara buretse ariko gatoyi aha na komisiyo n'abandi bantu nyine baraho bari hano hafi urumva nuko ngo hari n'andi mashusho mwebwe mutazi usibye ibyo gusimbuka hano hari n'amashusho yarahari kuko nyiri iki gipangu yari yestayemo mu nzu kamera mu gipangu mu nzu baryamamo nuko ngo n'amashusho y'ibyo bakoraga byose arahari afite amashusho akaba afite za kamera numva ngo bya kamera birahari simbizi ntabyo nze ntabwo mbizi mbona ibipangu ubwo izo za kamera bashyizemo zaramufashe ubwo zanamufashe asimbuka ahangaha urizo nakaretse n'ubundi ibintu by'ubusambanyi bisanzwe bihabera kandi aho bitaba niyo ubusambanyi se butaba niyo mu bihe bya nyuma tugezemo no ku mihanda nayo hose bari kubikora neza ku muhanda nawe nugenda ugahura n'undi ari kubikora nawe uzafata undi mu oya mu izina rya Yesu kwa jina Yesu nge ntabwo nabikora ari ha umenye neza yuko ibyo biri mu bihe bya nyuma birimo kandi mubona yuko bigenda bigaragara ntabwo bigaragara iyo utaye urugo rwawe ugata abana bawe ukegukira urundi rugo ese mubyeyi ukasimbuka iki gipangu ukavunika ukambaze ngo mbaze aka kabazo inama urimo uratanga ni nziza ariko waje kuri kamera ufite umugabo umugabo we nabona urimo urasirikira ku makamera ko ugiye gusirikira ahantu henshi ubwo ntibiri bube ikibazo niyo yabibona ntacyo yavuga imyaka mirongo ingahe tumaranye alright yavuga iki yavuga iki mbangira ngo bitaza kuba ikibazo nta kibazo okay ni byiza cyane twe inama zawe utanze turazishimiye abantu basambana urababwira uti barekeraho bawe ariko uriya mubiye ari umubyeyi uri hano yatubwiye ati ubusambanyi umugabo agira ubushyuhe ni icyaha kigutandukanya n'uwo mwashakanye kandi iyo mushakanye mugirana amasezerano y'uburyo muzabana mu bibi no mu byiza ariko ntazaguca inyuma nawe ntuzamuca inyuma aka kanya uri umubyeyi wenda ukaba uri umubyeyi wa Sabe ukabona umuhungu wawe waramushyingiye yakoze ibiki akora ubukwe ukabona ari gusimbuka ibipangu yagiye guca inyuma umuca mu muryango umugore we uramuhana koko ko muca mu muryango guca umwana wawe ntabwo biba byoroshye wagira ngo guca umwana wawe wabyaye ngo umuciye mu muryango biba byoroshye uramubwira uti mwana ibi bintu bireke ukabwira n'umukazana wawe uti mwenda niba bitageze mu banyamakuru dore ko abanyamakuru babaye benshi bagenda babikamera ukavuga uti ni ibi bintu ni mu bireke icyaha kibi ni icyaha kidasanzwe imbere y'umuryango wanyu mufite ni icyaha kibi cyane ariko nkubwire ni icyaha gishobora kugutandukanya n'uwo mwashakanye kuko ngo Sabe yise umuca mu muryango direct aka kanya nk'umubyeyi ni icyaha gishobora kumuca mu muryango agatandukana n'uwo bashakanye ariko ntabwo yatandukana n'urubyaro umwana w'umuntu aba akomeye nubwo wamubwira ngo iki cyaha waragikoze atandukana n'umugore wa umugore wa ariko n'umugore abagore abagabo nubwo wabikoze ariko tuzakomeza tubane nta kibazo ibindi bizaza urakoze mama wacu urabona hano dore na bagenzi bacu hano badufashe ngo kumutwara hano abariya babonye bariya nibo baje kumufata ba twe ntabwo tubikora umubyeyi twe turiyubaha reka nkubwire niba wiyubaha
ntumbwire ngo mugenzi wawe ariyubaha, ntumbwire ngo uyu nguyu ariyubaha, ntumbwire ngo uyu nguyu ariyubaha. Niba wiyubaha ku giti cyawe ukaba wiyiza, ariko burya mu nda ni kure, buri wese aba afite umutima we. Ntuzambwire ngo niba wiyubaha ngo bivugutse yuko abantu bose biyubaha, ntabwo bose biyubaha. Twagiye none hano hantu habonye gute rero hano hantu tuzamura kamiko, uyu mutipe yarahuritse kusimbuka ahantu nk'aha ngaha akaza kugira gutya kikubita hasi, hari ukuntu waza ukanatwerekana formule, hari ukuntu ugomba kwerekana formule. Oya, ni ikibazo ahubwo se yari yunamirije hano, ariko umuvuna mweto rero uyu muntu ubanza afite n'abadayimoni none se. Ariko rero njyewe barambwiye, hari amakuru numvise ko ngo iyo abapfumu baragurira abastari bapfuye, abastari bamwe namwe bakoresha imbaraga mbi ngo bahura n'ibibazo, imuvuna mwetu nawe umupfumu we yarapfuye. Ngaho kamerama zooming hano hejuru, reba hano ingegere yaje kuhana, reba afite ama etaje, afite amamodoka, afite umugore mwiza, ingegere ikaza gusimbuka ahantu yebaba we. Reka mbanze ndirimba aka karirimbo ni n'akaririmbyeho gatoya munca mu ijambo. Isi yari ifite amaguru atatu, none isigaranye ukuguru kumwe, kandi nako kugiye kuvunika. Ewewe reba, reka du reba ahantu umuntu yaje kugwana, ubu ngo agiye kwivuza Belgique, ayo mafaranga se umuntu oya kandi ari hari yarinze ajya kwivuza muri Belgique, umugore we ntabwo yari afite igitsina cyiza. Karabiye nawe byakubaho, nawe byakubaho, ariko byambaho. Reka nkubwire, umuntu yajyaga ajya kutwereka ngo hariya ngo iroma mu Butaliyani, atwereka ngo murabona ngo reka mbasuzi kuri kamera, ariko ngo reka mbasuzi kandi mbaye ikaze, ngo reka mbereke ngahantu ngo ngiye kujya gusura, ngo hano ngo murabona ngo ndi iroma mu Butaliyani, akerekana ari iroma mu Butaliyani. Umuntu yatwerekaga ibintu bijyanye n'agakiza. Urumva bamaze kumukubita, noneho mere wanjye mamamirwe mumeze neza? Urumva twaje twabasuye, umva nyine grafe mere wanjye niwe wamusabiye ubufasha bwo kuba wamujyana kwa muganga. Yego, ambulance mere abwa ati hano kuri Rwampara hari ibitaro na ambulance yari umutware. Noneho mere wanjye agiye kumureba ku maso, urumva umurwayi nawe yasike mera akabaza se umurwayi bigenze gute, nta nubwo bamubwiye ngo ahantu ave aguye, urumva ngo arwaye ngo umutima. Yego, ngo arwaye ngo umutima, ngo ushaka kuba ngo ari hard pressure ngo azamure. Yego, noneho mere amwakira ubufasha bwo kujya kwa muganga. Yego, yangira gutyo urumva, wamukomye rero yaramuhemukiye, wamukomye yaramuhemukiye, yaramuhemukiye vraiment. Nuko nguko byaje kuba byagenda kameze mugenzi wanjye, numva nimo natumye akumva yatanafa ahubwo se ko ari no kumwica, dasimbuka urumva atari umugabo ari kumwica. None se uriya mu mama ni mama wawe, uriya wawe wambaye imyenda itukura w'umuyisilamu? Yes, niwe mama wawe? Yes. Mama wawe se ko mu bintu yavuze ko ibyabaye byose ngo ibyo byo kuva muri kino gipango bitari birimo, avuga ko yaturutse ari kwitambukira bisanzwe agahita atsikira, wowe ukaba uri kutwemeza ko bamukwise igipfunsi, ubwo ngubwo niye mpamvu mama wawe yaba yarahindurira amakuru? Yes, kuko njyewe nari ndyamye numva amakuru bamwereje kuri telefone, bambwiye ati mere nawe bagusanzeho kuri YouTube uriho ku makuru banagukameye, na mera arikanga agwa zina umuntu wamukameye. Uwafashe video ninde? Niwe namenye, ariko mere kamera yarayifite barayimwohereje. Urebye hano ni ahantu hatuje cyane, ku buryo n'aka kanya bibaye ngombwa ko urwana n'umuntu hano ntabwo abantu bahita bashungera ngo bigire n'aho tubona n'umuntu ufata video, sibyo? Ahubwo nyenda cyare kwibaza impamvu nyine iriya video inkomoko yawe uburyo yaje bakahita bayifata. Hari n'amakuru avuga ko ngo umugabo ngo waje ngo yambaye ngo agapfukamunwa ngo niwe wafashe video, ngo ni umumero ni nawe wanamukubise. Niyo nabyumvaga kuri radio naho kuri telefone mu rekodi numva ari wamukubise, na mera ari mu matangazo yuko yarahari, mera amwakira ubufasha bwo kumujyana hano kuri bino bitaro bya hano, urumva? Yes, tugiye kumva mu kanya gatoya ngo umugabo ngo bamujyanye ngo umva
umva se ngo umugabo ngo bamujyanye ngiburayi ngo niwe ajye kwivuriza iburayi yes bamujyanye iburayi umva mungiraze mugire mungiraze mugire amakuru ni gutya meze koko amakuru ufite nayo ngayo gusa naki arambuyeho meza namere koko arabizi ko ndi umwana we yabana yengereje twaba twicaranye akabana akagira ubwoba agatanga amakuru meza yes urebye nibyo ngibyo watubwira ndakeka n'undi ayo arari no kuri telefone nabyumviye mere arari cyane aka kantu ko kumukubita wamubeshye kuko nta muntu n'umwe yigeze uvuga ngo yarakubiswe ahantu yavuze ngo wagiye kubona umuntu ikintu kiri mu kirere umva sikuntu byagenze umugabo w'agapfukamunwa yamukocenga ingome amukocenga ingome undi urumva yahise ahunga kuki mutagiye gutabara ubundi mwumvisha abantu bari kurwanira imbere mu gipangu urumva Gafrere ni ku gafone numvaga amakuru ariko mere wanjye ni umuntu sana w'umudugudu nagajya abesha ariko ikintu amakuru yandi mere wanjye afite meza nuko ebana yagufasha kuguha amakuru yandi yasuzuma none se ni igiki wabonye nyine mu kirere oya nta kintu nagize mbona mu kirere yanutse angagwira akaguru agwira akaguru urumva Gafrere akaguru yari afite ubwoba arimo guhunga mama we bamwita ngo iki hano muri karitsiye muka karisa rugira rukiya hoya hari izina numvise bamwita ngo nimba ari hajyati yes hajyati wa undi wari uri mu mashusho nyine byagaragaye arimo aratabara yes ni watabazaga so reka nkushimire rero wakoze sana ariko nanjye buriya na mere akwiye kubafasha muri abahungu be beza nanjye narebe mbafitiyeho nta n'umugambi mubi mudufitiye mere mwagombye byarakubabaje kubona umuntu cyane Isabelle umuntu nawe ni umustari buriya n'abantu bose bafite n'amakuru nuko hari abantu Sabaro usanzwe umuzi njyewe namwumvishaho ngo ni umustari umva se nkubwira andi makuru numvisha angahe Mugira inama wabivamo Sabe Shatse watuze Sabe nimba yaravuye kugira ukuntu yigenza nibyo mudabyo ari hari hano haruguru gatoya yego ntabwo namubeshyira hari aravuze ati kugira ngo umugabo bigaragare ko ari umugabo nyamugabo nuko byibura nyuma y'amasaha atatu agomba kurasa yego agomba kugira gute kurasa none Sabe ajya mu kazi akamara y'amasaha wenda nk'icumi urese sha ayo masaha nimba umugore waba ari mu kazi Sabe bari gukora ikiganiro burese dindira mbaze nkubwire nimba Sabe bari mu kazi turikumvikana n'umugore wari mu kazi Sabe azarindira amasaha ayo masaha icumi kugira ngo abonane n'umugore we uyu mugore binavuze numvise biri bifite logique bifite logique kabisa afite ubutumwa bukomeye cyane ariko kubarimo barabireba ariko ndabona urabona hano twageze ni ahantu hano ni ahandi yaguye noneho urabona yego abakameramani mumeze neza dore noneho aho yari aryamye dore ni hano urumva arimo aragira atya ahaguruka ati yaracuramye karaho witubekera yaracuramye mbikoze nabi yarameze gute yaracuramye karandashaka yarambaye gutyo yarambaye panisa nk'iyi yambaye na rinete ariko rero Sabe nawe banza yagiye mu bapfumu none se iyi migozi irimo irambo habimeze yarameze gute ariko nawe byamfata noneho wowe yarameze gutya yarameze gutya ngo none oya ntabwo ari uko yarameze gutya yarameze gute mwe karabo rwose nawe uri kutwicira oya zana nkagufashe ngo yaracuramye oya uko yarameze ngo yaracuramye nese yaracuramye gute ubundi yarebaga ari hepfo kuriya kame nkafate noneho igihe ikibazo mfite uyu mutipe ariko nubwo uyu mumama mushyigikiye ashobora kuba yari yanyweye akana nese yari aryamye hano acuramye gutya ndabyibuye yala ndabyibutse dore yari ameze gutya areba ruguru nise ubwo yari ameze gutya neza fokasi neza gutya se yari ameze gutya yampaye epfo nawe nari ngiye
aha nuri habi koko yarameze gutya ngo ngo eh ngo abasore baraje ngo ngwino ndebe bakamubaza ngo nose ngo umuntu n'umugabo wawe ngo nwi nwi ngo sha ariko sha ngwino nde hano hari ariko hano hano ni habi eh ntago ari uhari nese kuri byahabere barabikubwiye simcyumva na mwebwe se muri kubivuga eh ndi kubyumva na mwebwe naho byahabere ntago murari impari ndi kubyumva na mwebwe nange ndi kubireba uko byari hariya hari umumama ushyigikiye Sabe uwo muntu ntago abibonye wowe siri mu zijasi none icyo nkubwira amacu twavuze ko tuzajya kumusanga kuko numvise uyu muntu nari mbonye ajya gusana Sabe nari mvuze se Sabe agarutse komera cyane mwana wa mugatuye ba noneho sasa aha tuya abantu baba basimpaze nzinyira igipango eh uzinyira igipango nyira igipango ngo amwita Claude amwita Claude yego none se bari abantu ni hare hare nyine ndetse uhagaze imbere kugira ngo ugere hano bisaba urwego ngewe narahageze ndahaze kugira ngo ugere aha ngaha uciye kuri uru ruhande hasaba urwego ahubwo aho hirya niho ntazi ndi kwibaza kugira ngo ubwo nuko ngo kugira ngo asimbuke hano byamusabye kurira urwego kuyangaza gusimbuka kugira ngo agere aha aturutse hariya byamusaba urwego ntago yahurira nta rwego none ikindi kibazo ndi kwibaza ko mbona igipangu ni kirekire guturuka hepfo kuzamuka kuki yahisemo kuza gusimbukira hano muri inguni nasimbukira ahandi kandi mbona ahandi hariho ahantu hagiye hari hagufi hagufi nyine bitekerezeho yaje gusimbukira ahangaha asize porotayi hano agasiga porotayi hariya hirya akaza gusimbukira aha yahasimbukiye ati ariko se umuvuna mu itari ndasimbuka ipangu gute yajya muri hoteli hano hantu ko mbona ari mu manegeka ariko mu byuko hari umuntu wamubonye runaka abona ari gusimbuka koko nahubwo nyanange nibyo nibaza hari umuntu wamubonye abona ari gusimbuka hari n'abavuga ngo ntabwo yasimutse ari kwizamanukira siri mu Jesus araza ayitatsikira hanyuma se baza kuvuga yuko avuye muri iki gipangu gute yari imanukira abivuga siri mu siri mu avuye muri iki nyubaha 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 nukuvuga ngo umumama ntago amakuru yazi nawe yarabyumvise ntago nyazi nyabunyawe yakura nukuvuga ngo mu makuru umva umubyeyi mu makuru dufite nuko umuntu yaje gusimbukira igipangu barimo arivuriza muri Belgique yasimbutse hano none se ubwo yasimbutse hano kubera atarasanzwe yasimbuka ibintu biremereye amagufwa arakomana none ubu ngubu ngagiye kujya agendera ku mbago ubu bamwandikiye imbago za buri munsi ariko koko noneho tekereza noneho umva mubyeyi umva mubyeyi noneho uwo muntu bavuga wasimbutse reka uyu ntaga muzi reka tumukubwire afite etage hano ku gisozi etage igeretse none yibaza umuntu wasize umugore n'abana akajya gusambana noneho reba ahantu yaje gusambana asize etage afite imodoka zirenga afite amabeni mu mihanda afite umugore mwiza ukomeye cyane none reba ahantu yaje gusambana none ibyo wowe wabishyigikira ibyo muvuga ni ibiki ko icyaha yaragikoze koko niba yaragikoze sinarakimuhamya koko ntamubonye ariko nkubwire ngo ubusambanyi umuntu ko njye mbona abantu basambanira hano ku muhanda nuko badafite aho baba neza ujye ubabona igitsina kiri mu kindi cyane nkatambuka nkabona igitsina kiri mu kindi buretse we ujye ubabona igitsina kiri mu kindi cyangwa urabeshye ugasanga abantu bareshya ni ukuvuga ko baba badafite ingo ariko igitsina urakizi wowe ngisi yari ifite amaguru atatu none isigaranye ukuguru kumwe uzi ikintu gitanya abantu kikanabahuza ibintu byose yabigukorera bibi ukihangana ariko kumufata agutangira igitsina cyangwa nawe umutangira igitsina iryo si ikosa rishobora kubatandukanya mudafite kwihangana none uwo muntu wari waje gutanga igitsina w'umukobwa asize umugabo we urumva we ari umugore si uwo mukobwa nawe afite umugabo bose bafite abagabo n'abanyabyaha nyine n'abanyabyaha ni uko bimeze ariko rero ntabwo njye simpamya ko uyu mugabo yasimbuka ahangaha yarahasimbutse kandi arimo arivuriza muri Belgique ubwo yatsikiye muhonda nko muri utu tuborodire yimanukira nyine uko nguko sinzi aho yavuga hano ntabwo ashobora kuhasimbuka se yahasimbuka aha hantu hareshya gutya ako kara hano hantu ndi kubona umuntu ngiye ni kubona atari hanini cyane oya hano urumva njye mu makuru nari mfite nyiri iki gipangu we yamenye ibintu birimo birabera mu hano noneho bari bamaze igihe bamuha amakuru urumva umubyeyi bamuhaga amakuru noneho we ahita aza yiruka kuko umuntu wari waramuhaye amakuru ni umugore wa Sabe nyiri gusambana mu hano waje gusambana mu hano
umugore we yarabimenye abwira abantu ati harimo na nyiri igipangu ati muzancungira umugabo wanje naza aho hantu mu mundebere munamukamere hari hari amakamera hano none amenye ko hari ya hari amakamera hano hepfo aza gusimbuka anga hari nabantu babyiteranyije ngo yari yabonye ko hari abantu no hari hari amakamera mutegereje hariye none hahita simbuka igipangu kuko ari kubwo mumenye ibanga menye ibanga ari kubwo abantu bazikwihangana ya niwe umuntu avuga ibintu uko biri kuko umugore wa Sabe yari yaramenye amakuru none ha komisiyo nyiri igipangu ahana nako bihagazeho nawe nako ahana komisiyo umuntu witwa Karara buretse ariko gatoyi ahana komisiyo nabandi bantu nyine barabo bari hano hafi urumva nuko ngo hari nandi mashusho mwebwe mutazi usibye ibyo gusimbuka hano hari namashusho yarahari kuko nyiri iki gipangu yari yestayemo mu nzu kamera mu gipangu mu nzu baryamamo nuko ngo namashusho y'ibyo bakoraga byose arahari amashusho abafite za kamera numva ngo bya kamera birahari simbizi hanaso ngamwe kamera ntabyanze ntago mbizi mbona ibipangu ubwo izo za kamera bashyizemo zaramufashe zanamufasha simbuka ahangaha uri zina karitse n'ubundi ibintu by'ubusambanyi bisanzwe bihabera kandi naho bitaba nihe ubusambanyi se bugaba mu bihe bya nyuma tugezemo no ku mihanda naye hose bari kubikora neza kumuhanda nawe nugende ugahura n'undi ari kubikora nawe uzafata undi mu oya mu izina rya Yesu kwa jina Yesu je ntago nabikora ari ha umenye neza yo ibyo biri mu bihe bya nyuma birimo kandi mubona yuko bigenda bigaragara ntago bigaragara yitaye urugo rwawe ugatabana bawe ukegukira urundi rugo ese mubyeyi ukasimbuka iki gipangu ukavunika kambaze nkubaza aka kabazo inama urimo uratanga n'inziza ariko waje kuri kamera ufite umugabo Tamufi umugabo we nabona urimo urasirikira ku makamera ko ugiye gusirikira ahantu henshi ubwo ntibiri bubi kibazo niyo yabibona ntacyo yavuga imyaka mirongo ingahe tumaranye all right yes yavuga iki yaba avuga mba ngira ngo bitaza kuba ikibazo nta kibazo okay eh ni byiza cyane twe inama za utanze turazishimiye abantu basambana urababwira uti barekeraho ba ariko uriya mubiye ari umubiye uri hano yatubwiye ati ubusambanyi umugabo agiye ubushyuhe ni icyaha kigutandukanya n'uwo mwashakanye kandi iyo mushakanye mugirana amasezerano y'uburyo muzabana muzabana mu bibi no mu byiza ariko ntazaguca inyuma nawe ntuzamucinye akakanya uri umubyeyi wenda ukaba uri umubyeyi uri umubyeyi wa Sabe ukabona umuhungu wawe waramushyingiye yakoze ibiki akora ubukwe ukabona ari gusimbuka ibipangu uramuca yagiye guca inyuma umuca mu muryango umugore we wakora iki uramuhana koko kumuca mu muryango guca umwana wawe ntabwo biba byoroshye wagira ngo guca umwana wawe wabyaye ngo umuciye mu muryango biba byoroshye uramubwira uti mwana ibi bintu bireke ukabwira n'umukazana wawe uti mwenda niba bitageze mu banyamakuru dore ko abanyamakuru babaye benshi bagenda babikamera babikamera ukavuga uti ni ibi bintu ni mu bireke mu icyaha kibi ni icyaha kidasanzwe imbere y'umuryango wanyu mufite ni icyaha kibi cyane ariko nkubwire ni icyaha gishobora kugutandukanya n'uwo mwashakanye kuko ngo Sabe yise umuca mu muryango direct aka kanya mu mubyeyi ni icyaha gishobora kumuca mu muryango agatandukana n'uwo bashakanye ariko ntabwo yatandukana n'urubyaro umwana w'umuntu aba akomeye nubwo wamubwira ngo iki cyaha waragikoze atandukana n'umugore wawe umugore wawe ariko n'umugore w'abagore nubwo wabikoze ariko tuzakomeza tubane nta kibazo ibindi bizaza urakoze mama wacu urabona hano dore n'abagenzi bacu nibo badufashe ngo kumutwara hano abariya babonye bariya nibo baje kumufata ba twe ntabwo tubikora umubyeyi twe turiyubaha reka nkubwire niba wiyubaha ntumbwire ngo mugenzi wawe ariyubaha ntumbwire ngo uyu nguyu ariyubaha ntumbwire ngo uyu nguyu ariyubaha niba wiyubaha ku giti cyawe ukaba wiyiza ariko burya mu nda ni kure buri wese aba afite umutima we ntuzambwire ngo niba wiyubaha ngo bivugutse yuko abantu bose biyubaha ntabwo bose biyubaha twagiye none hano hantu habonye gute rero hano hantu tuzamura kamikoro uyu mutipe yarahuritse gusimbuka ahantu nk'aha ngaha akaza kugira gutya akikubita hasi hari ukuntu waza ukanatwerekana forumire hari ukuntu ugomba kwerekana forumire we ni ikibazo ahubwo se yari yunamirije hano ariko umuvuna muheto rero uyu muntu ubanza afite n'abadayimoni none se
ariko rero ngewe barambwiye haramakuru numvise ko ngo yabapfumu baragurira abastari bapfuye abastari bamwe namwe bakoresha imbaraga mbi ngo bahura n'ibibazo imuvune mwe tuna umupfumu yarapfuye ngo kamerama zumi ngano ijure bani ingegere yaje kuhana tu leba afite ama etage afite amamodoka afite umugore mwiza ingegere ikaza gusimbuka ahantu yebaba we reka mbanze ndirimba kakaririmba Nina karimbyo gatoya munca mwijambo. Isi yari ifite amaguru atatu none isigaranye kuguru kumwe kandi nako kugiye kuvunika yewe. Aho. Deba rika du. Diba hantu umuntu yaje kugwana. Ubu ngo yagiye kwivuza Belgique. Aya mafaranga se? Ujya kwivuza na muntu wabivuze. Umuntu oya kandi ari hari. Yarinze ajya kwivuza muri Belgique. Umugore we ntago yarafite igitsina cyiza. Karabiye nawe byakubaho eh nawe byakubaho ariko byambaho reka nkubwire umuntu yajyaga ajya kutwerekana ngo hariya ngo iroma mu Butaliyani atwerekana ngo murabona ngo reka mbasuzi kuri kamera ariko ngo reka mbasuzi kandi mbayikaze ngo reka mbereke ngahantu ngo ngiye kujya gusura ngo hano ngo murabona ngo ndi iroma mu Butaliyani akerekana ari iroma mu Butaliyani umuntu yatwerekaga ibintu bijyanye n'agakiza